Ngiye kugira amahitamo yo guhitamo, sinakongera guhitamo nabi. Kuba tubana urabyicuza? Nabyicuza se? Ubona wowe ubaye uri njye utabyicuza? Njye ntabwo nabyicuza kuko ndagukunda kandi nishimira kuba twarabaye umwe. Uzabaza njye, sindi umwe nawe. Kuba tubana ntabwo bitugira umwe. None se niba bitatugira umwe, bitugira bangahe? Turi abantu babiri batandukanye bahisemo amahitamo mabi. Amahitamo mabi uhora umbwira twahisemo ni ayahe? Urabizi tugikundana ukuntu rwari ruryoshye. Sekibi mvugiramo uti reka tubane ngo negereze ibyishimo byanjye hafi. Ariko n'ubundi ruracyaryoshye. Vuga uti ngo rubishye kurusha umuravumba. Ibyishimo byose uzi ngo mu buriri urabyirengagije ubindi w'umuravumba. Biriya ntacyo bimariye kuko n'indaya yabimpa. Muri make usigaye umfata nk'indaya. Ubonaga iyo uza kuba uri iyo ndaya kuntu byari kunshimisha. Usigaye undeba n'ubushongore bwanjye ukambonamo indaya. Gishongore we, uri mu byo nicuza. Njye nk'icyana cy'intare, usigaye warangiza icyana cy'ingurube. Papa ne, ibuka ibihe byiza tujya tugira. Ibihe byiza bihe umwana w'intare wampinduye ingurube yawe. Papa ne, urabizi ko nkukunda, ntabwo naguhinduramo ibenzi. Bitaga chéri, nsigaye narabaye papa neza. Chéri nyiheruka nyikuzana. Si wambujije kukwita chéri turi mu bantu, unye mbikwita turi twenyine? Hano ubu ngubu abantu turi kumwe bari hehe? Chéri, kubera namenyereye kuri guhamagara turi mu cyumba, byari binciyeho. Wabonaga n'ibibazo by'iwanyu byagucagaho nk'uko chéri biguciyeho. Chéri, baba bakeneye ubufasha bwacu. Waba utekereza ko njye nta muryango mfite? Urawufite, ariko bo barishoboye, si nko mu rugo. Sobanurira, bishoboye mu biki? Bafite utuzi twiza n'imitungo myinshi, bo ntacyo babuze. Iwanyu ubona aricyo babuze? Ubona bifashije nk'iwanyu. Mbona ahubwo bandya imitsi cyane kuruta uko wowe nashatse uyinyiga. Njye ntacyo biba bintwaye kuko tuba dufasha ababyeyi bakubyariye umukobwa mwiza nkanjye. Biriya si ugufasha, ahubwo ni ugusahura. Chéri, kuba dufasha ababyeyi banjye urabyicuza? Ndabyicuza cyane kuko gufasha si ugusahura. Chéri, badusahura iki koko, ko ubizi ko tubafasha bituvuye ku mutima? Biva ku mutima wande ko natakishimira gusahurwa? Ubanza mwaramaye indaramabona. Chéri, ushatse kuvuga ko mu rugo baroga cyangwa ushatse kuvuga ko nakuroze? Hari uburozi burenze kuba umwana w'intare nsigaye ntegekwa nk'ingurube? Chéri, nshaka kumenya ari njye ari n'ababyeyi banjye, abakuroze ari banjye. Wowe niba inyuma ngo ni ababyeyi bawe, mwese muri kimwe. Ese uba wifuza ko bandaga? Ahubwo se wowe nabo mwifuza kunyandagaza nkaguta mu nzu, nibyo byiza bizagushimisha? Wantu ukansigira nde? Bariya banyonka kuruta uko nkonka, bazaguhigira undi bazajya bonka imitsi. Chéri, ntabwo wansiga ngo bivemo. Indahiro twahanye usigana nta birimo. None utekereza ko kubakira soneye ku kadasiteri mba muri konoshi byo byari mu masezerano? Chéri, wabonaga utewe ishema no kubona umwana wacu neza ajya gusura nyirakuru baba mu nzu ya gitwe kimwe? Nta nubwo ariko newe ishema no kuba kubafasha bisigaye byarabaye inshingano zanjye. Chéri, njye nzi neza inyungu zo gufasha. Njye ntabwo nakwicuza kuba dufasha ababyeyi bakubyariye umugore mwiza nkanjye. Nanjye sinanze kubafasha, ariko ikibazo babigize akamenyero. Chéri, wankozeho ko numva ndi kugushaka. Wamvugishije amagambo menshi none ndumva byanze. Nshaka mu biki ariko? Oya, nshaka mu biki? Ndetse ngushaka, oya, buri kintu wambwirira hano. Wambwiriye aha? Mbwira narebe nyine. Wambwiriye aha ngaha ariko sindi kumva. Oya, mvaho tu. Vaho, ntabwo mushaka mve mwana. Oya, bituma ntabwo mushaka we. Wakwiye inyuma ntabwo mushaka mwana. A few moments later. Chéri, ubu waca inyuma? Nagucana inyuma iki kubizi ko imbaraga n'amafaranga uba wabimazeho? Chéri, urankunda cyangwa umfata nk'igikoresho cyawe cy'ibyishimo? Ntaba nagukunda nkahora nkemura ibibazo iwanyu bahora banura? Chéri, ntabwo uzi ko bavuga ko ujya gutera uburezi abwibanze, ushaka kujya gufasha abandi udahereye kuri nyokobukwe? Gufasha ni byiza, ariko gufasha cyane ni bibi. Ahubwo ntekereza ko gufasha cyane ari byo byiza, kuko uzareba imigisha Imana iduha ukuntu ariyo myinshi. Uko ari myinshi cyane, unibuke ko nta n'akantu na kamwe twizigamye katurengera. Chéri, nzi neza ko abakorera Imana nta na rimwe bakorwa n'isoni. Nubwo Imana idakoze isoni abayo, ariko hari igihe nicara nkareba ibibazo iwanyu banura, nkumva nkwanganye nabo. Chéri, nizere ko niyo wumvishe inyanza utanyanga cyane, kuko uzi ibintu mba maze kugukorera indani. Hari igihe mba numva naguha agatanya ariko nkabura imbaraga. Imbaraga ntukazibone zo kwikura amata mu kanwa nkanjye, chéri. Nanjye simba nifuza kuzibona, gusa nyine ujye ubabwira bagabanye, natwe turebe ko twagura n'akabanza. Nta kibazo chéri, ndababwira, kuko ibyiza umaze kubakorera ni byinshi cyane. Ariko urabizi ibintu mba maze kugukorera? Winyibutse ibintu uba umaze kunkorera mu cyumba cy'ibanga, udatuma nkusubizayo. Chéri, ariko mfata ute? Nkufata nk'umuntu ushobora kuba yaribye amayi gishimisha abagabo ko kimeze nk'icy'abakuru. Chéri, nawe ni ibisanzwe w'inkabiri. Ibaze ko akaround kamwe gahita kanyibagiza ibibazo twari dufitanye. Nzibeshye nkufate wanciye inyuma, uzambona. Ariko ndaguca inyuma n'igishimisha abagabo ufite kimeze kuriya, shaka iki? Chéri, uzongera kumbwira ko ushaka agatanya? Gatanya itanye iki, mu gihe ibyo nakubwiye kuntumikira wabikoze? Chéri, humura, ndabizi uri umwana w'intare, inyama nzaguma kuziguhera buri gihe. None se chéri, wareka ko neza adahari, inyama noneho ukayimera hano muri salon?